cyambara neza icyo ni ikintu cyamere nzi kuri dakwini iyo tuje gukina filime umubare munini w'abantu bumvise inkuru bashatse guhita babihuza n'ibihe bimaze iminsi bikwirakwira mu bijyanye n'icyo twakita ubuhanuzi abagabantu batandukanye bagiye bavuga yuko ku kwezi kwa gatandatu kugiye kuba ukwezi kubi cyane kugiye kuba ukwezi kw'impfu nyinshi cyane ku by'umwihariko abagiye bumvikana mu ijwi ry'ubuhanuzi bakaba baragiye basa n'abatunga agatoki cyane mu bantu bakomeye ndetse n'ibyamamare aka kanya rero ni mu ijoro ryo kuri tariki ya 29 nyine umwaka w'ibihumbi 2023 ukwezi kwa gatandatu nibwo hanze yongeye kujya andi makuru mashya ariko mabi ni amakuru avuga ibijyanye no kubika urupfu rw'umuhanzi ni umugabo wamenyekanye nka Vidi Franka yuko nawe yamaze kwitaba Imana amakuru rero kijya hanze agitangira gukwirakwira ku mbuga nkoranyambaga abantu bose ubutumwa bahererekanyaga ibibazo babazanyaga byahitaga bihuza n'ibijyanye n'ubuhanuzi bw'abasore bamaze iminsi bacaracara cyangwa se bakwirakwira ku mbuga nkoranyambaga bavuga ati ibyo mukora byose ibyo muvuga byose aho mugenda hose mwitegure kandi mwitege uko kwezi kwa gatandatu no kwezi kugiye kuba mu ibintu bikomeye cyane urupfu rwa Vidi Franka niba warakurikiye umuziki nyarwanda niba warakurikiye sinema nyarwanda na cyane cyane muri ino minsi niba wakundaga gukurikira platform za YouTube Vidi Franka numwe mu bagabo cyane bari kuri iyi mihanda dore ko yagiye anakinisha filime yerukaga gukinisha isa n'iyagiye navugwa cyane ni filime yamenyekanye nk'ubutumwa bugufi yagigaragaramo abantu batandukanye muri sinema nyarwanda uyu mugabo rero nabwo yitabye Imana ariko nyuma y'uko bibaye abantu bose basa n'abahise bavuga ati nyamara koko birashoboka y'uko ukwezi kwa gatandatu ukwezi kw'igikenya ari ukwezi guteye ubwoba ku bijyanye n'ibi ngibi ariko abandi bantu basa n'abangiye basubiza amaso inyuma baravuga bati biragoye y'uko hari umwaka hapfamo icyamamare kimwe Vidi Franka rero nuza kumwumva yindi ribuze gusanga utamuzi cyane ariko ni umwe mu bagabo batari boroshye cyangwa se badafite izina riciriritse yabayeho umuhanzi yabaho umukinnyi wa sinema yabaye no mu blogger nyine nk'uko nari mbikubwiye haruguru abantu ariko bakomeje kwibaza se wa mugani niba ubuhanuzi byaravuzwe yuko gupfa buri impfu nyine zikunda guhora zibaho cyangwa se zibaho nyine ubusanzwe ndetse abantu bakanagerageza kubihuza na reality cyangwa se ubuzima busanzwe bwo kumana bugomba gutabaruka ariko hakaba ngo igihe biba bikaba uruhererekane bikaba rukurikirane ku buryo bishobora gutera ubwoba mu buryo umwe cyangwa ubundi ushobora kwibaza uti rero inkuru imenyekanye gute ese yaguye hehe yapfiriye hehe n'urupfu ruje rusanga icyamamare kindi ariko mu mwuga wo kubwiriza ubutumwa bwiza Theogene urupfu rwe rwanaje kuvugisha abantu benshi bagende kukuma ngo abantu ngo bapfiriye rimwe mu manuka icyarimwe ngo batarigeze bavugwa ubwo rero bisa n'ibyari byazamuye n'amarangamutima y'uko babaza abantu benshi cyane bibaza bati ni gute umugabo apfa agapfana n'abandi bari kumwe mu butumwa bwiza cyangwa se bari inshuti ze ugasanga igihugu cyose abaturage bose bari ku mugabo umwe witabye Imana Theogene abandi bati ubwo ni imirimo myiza nyine aba yarakoze ituma bamuvuga kuriya cyangwa se bamuririra kuriya ubwo nibyo ibyo byari bisa n'ibyazamuye intugunda nyine nyuma yo kubona yuko uwitwa Donati umwe umuhanzi nyine wapfiriye rimwe cyangwa se waguye mu manuka imwe na Theogene mu gihe byanavugwaga yuko ngo we bagiye kumushyingura ngo mu ntara bamuhije mu bitaro bya Byumba n'ibindi nk'ibyo bagiye bavuga mu buryo umwe cyangwa ubundi ndetse n'abo mu muryango wa Donati baza kumvikana bavuga yuko nyine ubushobozi bwabaye ikibazo haza kumvikana n'abandi ba bishop cyangwa se bamwe ba pasiteri ba hano mu Rwanda bavuga bati ibi bintu ni amahano ibi bintu ni ibya Satani niba ari uko ukuntu mwatandukanyije ababwiriza butumwa bose abakozi b'Imana umwe mukamujyana irusoro undi mukamujyana iyo ngiyo so ibi bintu birebire abantu bavuga byinshi kugeza ubwo byabaye ngombwa yuko basa nabongiye bagahindukiza amaso nyine bagakomeza gukurikirana aba bantu bagwiriye rimwe mu manuka na Theogene nibyo nari nkubwiye nyine bije bikurikira rero urupfu rw'uyu mugabo Vidi Franka wari urimo wibaza uti wenda se we bigenze bite nawe se ni impanuka imuhitanye apfiriye se we azize iki abantu barasa nk'abatangiye kugenda bagira ubwoba nyine batizera buriya bavuga yuko aribo batinya urupfu cyane bavumva ko bagiye kurimbuka ariko buriya umwemera Imana ubirimo bya nyabyo bavuga yuko isahani yo wataha nk'uko Pastor Theogene yabivugaga ntacyo biba bitwaye ubutashye neza kandi buriya ngo hahirwa bapfa bapfiriye mu Mana riheruka kanya iyo wicaye uri umuntu uri aho gusa uhuzagurika udafite umurongo barizwaho ubusanga mu gutinya urupfu ari ibintu biri hafi cyane gusa ariko kandi ku rundi ruhande ko buriya nawe udatinya urupfu
wenda itandukanye nuko abapfuye bizera n'abapfuye batizera byungu bya bitandukanye vidi franka uri muri bibazo tinyine byagenze bite wenda reka nsemwe kugira mu make ni inkuru yemaze kujya hanze ivuga yuko umanzi akaba n'umukinnyi wa film nko nayo nabikubwiye baye bwinta Mugisha Frank uyamamaye ku mazina ya vidi franka muri muzika hitabye imana cyangwa se muzi gushiramo umwuka ni inkuru yakababuro rero yamenyekanye ku mugoroba kuri uyu wa 29 Kamena 2023 ivuga yuko uyu muhanzi yashizemo umwuka ahagana saa mbiri z'ijoro azize uburwayi abakomezaga kwibaza tese nabo baramutambye azize impanuka se n'ibindi nk'ibyo byose we azize uburwayi amakuru rero agira mu itangazamakuru avuga yuko uyu muhanzi yaramaze igihe kinini arwaye indwara y'umwijima yivurizaga mu bitaro bya Kibagabaga uburwayi yarabumaranye iminsi yewe byo yaranamaze iminsi atumvikana cyane ku mihanda cyane mu cyumweru gishize rero nibwo Vidi Franka yari aherutse gutangariza abamukurikira yuko ubuzima bwe bukomeje kumucika ndetse asaba Imana kumutiza indi minsi mike iyo kongera kubaho n'umugabo nawe usa nk'uwasezeraga cyangwa se n'umugabo nawe wagaragazaga yuko ibihe bye bimeze nabi cyane cyangwa se yatangiye kwinjira hacecekerwa cyangwa se kwinjira mu kaga Vidi Franka rero yamaze muri muzika anyarwanda mu myaka cyangwa se yigeze guhoramo mu myaka nyine myinshi cyane ishize yaramaze iminsi ahugiye mu bikorwa bya sinema yakinaga muri filime yitwa Ubutumwa bugufi nyine nari nabikubwiye iyi ni filime yatangiye kwamamara muri za 2012 yatunganyije filime yanakinnyemo yise tuzibanira iyi ni muri 2012 ariko kakanya isa n'iyari iri hiti cyangwa se yari iri kuri hirya no hino abantu bagendaga bagaragaramo ni filime yamenyekanye nk'ubutumwa bugufi kubakurikiye rero muzika nyarwanda cyangwa se niba waragiye gukurikira uruganda nyine babyi bakunda kubyita uruganda cyangwa se bakunda kumva umuziki wo mu Rwanda nyine ntibateze kwibagirwa igitaramo uyu muhanzi yakoreye kuri stade ya Kigali ubu yahindutse Kigali Peri Stadium yatumiyemo umuririmbyi Lagadi wari ugezweho mu muziki wa Afurika y'Uburasirazuba icyo gihe umugabo nyine witurukira gari mu gihugu cya Uganda Lagadi twara muceje niba mwibuka stile y'inkweto ndende zabaga zitwaga trapeze inkweto igenda yagira imbere gasa n'ifite ingunu ubundi kadre bahejeje ibintu nk'ibyo uyu mugabo Vidi Franka muhitemo mwika icyo gihe niwe wabashe kwinjiza Lagadi kuri ubu butaka bw'u Rwanda Vidi Franka rero usibye muzika yanama yabayemo cyane yanabaye umunyamakuru wa radio Bokede FM niyo mu gihugu cya Uganda nimwe mu radio akomeye cyane nyuma yo gusezera rero umuziki muri 2012 uyu Vidi Franka yinjiye muri sinema avuga yuko irusha agaciro kure muzika ngo kuko muzika imugora kandi nta nyungu ifatika akunda gukura mu muziki ku itariki ya 10/2022 rero uyu muhanzi yigeze gufatwa na stroke yihutira kwifuza ubu burwayi bwari bwamuteye ubwoba dore yuko bwari bumaze iminsi mike buhitanye umuherwe ahubwo bwari bumaze iminsi mike buhitanye muramu we DJ Mila ya buriya mura DJ Mila yari muramu nyine wa Vidi Franka uri kubyumva yuko nawe harashize iminsi mike cyane stroke imwivuganye cyangwa se muhitanye nawe rero Vidi Franka we yaje kumucakirira avuga ati shyamba si ryero cyangwa se ibintu birakomeye cyane nubwo yaje guhita arwana no gushaka ukuntu yakita ku buzima bwe hakiri kare ariko rero buriya aya magara turayasanasana tugakora ibishoboka byose ngo ubuzima bukomeze akaba ubwo bitadukundira cyangwa se ayo mahirwe nyine aba make cyane bikanga nyine bikarangira Vidi Franka rero urupfu rwe cyangwa nta makuru atarasakara cyane inkuru nyiteguye amakuru ataragira hirya no hino imbuga yamaze gucaracaraho ntabwo ziraba nyinshi cyane ntekereza ko mu masaha ari imbere nyine abantu bagiye gutangira bakavuga byinshi bitandukanye ku cyane cyane kuba ari kubihuza n'ibiri kuvuga yuko ubuhanuzi bw'aba basore batandukanye nabo bagiye bumvikana ku mbuga nkoranyambaga ngo bugiye gukora akantu cyangwa se bugiye kugaragaza ibyagiye bihanurwa hari abagiye babyemera hari abagiye babipinga hari abagiye bavuga bati reka n'abahanuzi b'ibinyoma ni byinshi byavuzwe tureke ibingi byo kuvuga ngo abantu barahanuye nka ngiye ngiye ku giti cyanjye n'imyumvire yanjye nk'umuntu wizera Imana kandi nkaba mfite amakuru neza yuko nzapfa pe nzapfa birangire abarira murire ndabagira bati babigire nawe nkurikiye uzapfa nkunda kubigira uko kenshi cyane sinzi igihe
nzagenda mbere cyangwa uzagenda mbere cyangwa tuzagendera rimwe uburyo bwari bwose tuzagenda amatoke ariko amakuru nagwa nuko hari igihe cyo gutaha hari igihe twaje hari n'igihe tuzagenda rero igikomeye suko bahanuye yuko uko kwezi kwa gatandatu kugiye kubamwe ibintu bikomeye ahubwo ikintu gikomeye wowe wumvise ubwo buhanuzi ukabwiyemera cyangwa ukabupinga urindi uhagazehe ibyaba bimeze guterezo ryawe ryaba rimeze gute kuruta uko twakomeza kugenda dufata impfu z'abantu bamwe na bamwe bari gutabaruka tugatangira kuzikompiyaringa cyangwa se kuzigereranya n'ibyavuzwe cyangwa se n'ibyahanuwe hari kuba ibintu byahanurwa bikaba bitinze cyangwa ntibinabaye abantu bakavuga ati bahanuye ibinyoma hari no kuba ibintu bitahanurwa cyangwa ntibigire ikintu na gito bivugwaho ntibigire ikintu na gito bivugwaho ariko nubwo nta kintu na gito byavuzweho bikanga bikaba nari mubwiye ngo urupfu rwawe rero abantu barwanura batarwanura byanga bikunda igihe cyo gutaha byo kizagera umuntu atahe cyangwa se yitaba imana nyina ve mu mubiri ubuzima burazima nyine nkuko bamwe bantu bakunda kubisesengura cyangwa se kubivuga ngira ngo rero niyo mpamvu umuntu atakirirwa anabitindaho cyane uko byagenda kose rero duhore tumeze nk'abiteguye iherezo ryacu kubera yuko nawamenya nawamenyaho ubuzima buri kugenda butuganisha cyangwa se buri kugenda butwerekeza aho icy'ingenzi ni uko buri muntu wese agomba kwicara yiteguye ariko se kuba Vidi Frank yitabye Imana muri iki gihe hari aho byabihuriye buriya kuko n'ubuhanuzi bwavuzwe ese kuba ubuhanuzi buri kugenda buvuga yuko hari ibintu bikomeye cyane bigiye kuba muri uku kwezi ubundi kuko igihe batagaragaye abahanuzi bwo nta bantu bapfaga ibyo ni ibibazo abantu bakomeje kugenda bibaza cyangwa se bari gukurikiriza imbuga nkoranyambaga zikunda gucaho ubutumwa bw'abamwe muri aba babwiriza butumwa cyangwa se abakozi b'Imana n'utubazo bakunda guhita bagarukaho bakanibaza bati ese niba ari uko bimeze bishatse kuvuga yuko mu by'ukuri igihe amajwi y'abahanuzi tayumvaga abantu batapfaga icyo gihe bwo ibintu byari amahoro icyo gihe bwo umuntu yavuga yuko na bavuga ibintu byinshi cyane mu byukuri abadafite impano yo kushishoza ngo banamenye niba urukuri kubyishinyuma bakanabyihorera rero ubwo rero niyo mpamvu abantu bari bashatse guhuza abantu bari bashatse kwirengagiza iki cy'uburwayi yari afite bari bashatse kwirengagiza yuko umuntu ashobora kuba afite ibibazo bari banashatse kwirengagiza ko hari abandi bintu muri mu rugo huzuyemo abantu huzuyemo imirambo rwose icyo nakibamenyesha ibiye kugenda isurwamo indi yinjizwamo indi bayijyana irusororo no ku yandi marimba atandukanye rero sindi niba twatsimbarara cyane ngo tubihuze n'ubuhanuzi buri kugenda bukorwa yuko Vidi Frank nawe hari aho yabahuriye n'ubumwe mu buhanuzi bwaba bwaravuzwe bw'uko hari abantu ngo bakomeye baba bagiye kugenda bagenda baba celebrity cyangwa se ibyamamare baba bagiye kugenda ubuzima bwabo bwagendera muri ubwo buryo mu by'ukuri ni inkuru y'akababaro ni inkuru yateye ubwoba ni inkuru akakanya mubwiye ko ngiye nteguye n'amakuru ibintu bitarasakara cyane ejo ndabizi yuko muri bubyuka imuvuga ati karabaye ikindi cyamamare kirapfuye Yesu ubuhanuzi bwari bwavuzwe burashoje ariko ubwo nuko bigenze nyine Vidi Frank we yapfuye ubwo wenda mu masaha imbere turatangira kumenya gahunda yo kumaherekeza uko imeze kuko n'umwe mu bagabo bari bameze iminsi uretse kuko yari yarabicisha ku rukuta rwe cyangwa se kumbuga kuri social media ze ntabwo byari byarigeze bivugwa cyane mu bundi buryo bwari bwo bwose n'itangazamakuru wenda ngo bavuge yuko yaba ari mu bihe bikomeye cyane cyangwa se batari mu bihe byiza ku bijyanye n'ubuzima bwe ariko ubwo rero finally igihe cyarakigize nyine harya nabonye abantu badasigaye bishimira kuvuga yuko umuntu upfuye igihe kigeze ariko mutabikunda mwabikunda kiba kigeze kuko niba upfuye ku myaka 10, 20, 30 cyangwa 70 ubwo nicyo gihe cyawe nyine ntabwo wavuga ngo igihe cyari kitaragera cyangwa se igihe cyo kutabara cyo gutakira kitaragera ubwo nibigira ni ku gihe cyawe kiba kigomba kureshya nyine so Vidi Frank tumwifuriza kuruhukira mu mahoro abasigaye mukomere uri kumva ko muramu we nawe yapfuye mu myaka we hashizemo imyaka hafi nk'ibiri itatu DJ Mirarya niba nibuka neza ariko uri kumva yuko muramu we nyine nawe aramukurikiye ubwo ejo natwe n'inzira yatwese niyo mpamvu umuntu atabitinda cyane mukomere rero ababajwe n'urupfu rwa Vidi Frank n'umwe mu bagabo nyine bagiye bakora ibikorwa byinshi byanakishimirwa ku butaka bw'u Rwanda urumva muziki w'umunyarwanda w'u Rwanda yagizemo uruhare rukomeye sinema nyarwanda hari uruhare yari ifitemo kugeza uno muntu cyangwa se kugeza kano kanya Imana imwakire mu bayo blessings of blessing mukomeze kubana na Kigali Line News kandi mukomere cyane.